yasi tugenda cyari kuzo Emmy hanyuma ndashaka mwese abanyumva bankurikiye muze kunezezwa n'iyi ndirimbo indirimbo ya Korali Beteli Korali yo kugisenyi ndifuza ko indirimbo nawe ikugwa neza ushobora kuri mu rugamba ushobora kubigura n'ibintu bikomeye ushobora kubigura n'ibikurushya bya bihe twavuze bihindagurika ariko ndashaka kukubwira ngo humura urugamba ruzarangira twagiye Oh, hallelujah. Hanyuma ndashimira umuntu wese wafashe umwanya we akadukurikira ahago mugisha n'Imana bakoze cyane hanyuma ndashimira abaririmbyi namwe mwakoze ko mwadufashije kuririmba ndetse no gususa abantu ibi byose bizashira
yeah.